Umupira ruboneka, Bosco shomeka umupira, ashaka Olivier Muzu. Funga amakosa y'uwitwa Abdi Osimani, umupira umuzamu Sulaita Ruima yaramuhaye, ajya kuwutanga ashaka kohereza Mohamed Aden. Ruboneka Bosco arakurikiye, ararekipera, akora contrôle imwe, ebyiri, eshatu, ajya acomekera umupira Muzungu Olivier wari winjiye neza, akora contrôle neza ari kuguru kw'iryo, atawufunze, awushyira kuri deuxième poteau. Umuzamu Sulaita Ruima ntiyamenya umupira unyuze. Amavubi 1, Djibouti 0. Oh, Amavubi! Ruboneka Bosco, umusore w'Igatsibo hariya, azamukana umupira na kontorora rimwe, kabiri, gatatu. Olivier Muzungu bamuha passe y'amazi, nawe yageragezaga kuyikontorora, ariko kubera ko umupira n'ubundi wajyaga mu izamu, umunyezamu w'ikipe ya Djibouti ntabwo yamenye ibibaye. Sulaiti Ruima ntabwo amenye ibibaye. U Rwanda igitego cya mbere, aggregate igitego 1-1. Amavubi yongera gushimisha Abanyarwanda. Nabivugaga ko ntabwo iminota 80 wayidefanda gutya.